kagurisha ry'uno mwaka navuga ngo byatangiye neza cyane ugereranyije n'imyaka ibiri ishize harimo ibikorwa imwe n'imwe bitajyaga bibasha kuza mu myaka ibiri ishize byajemo cyane nk'ibikinisho by'abana abidagadura cyangwa se n'ibyo kunywa muri bar hanyuma ikindi nuko n'imibare yahindutse babonye ko yazamutse yabaje kumurika ugereranyije n'imyaka ishize mu myaka ishize twabageraga mu 360 na bangahe 340 ubu ngubu abaje kumurika abo dufite imibare ubu ngubu bajya muri 669 muri abo harimo 76 bavuye mu mahanga ariko mu mahanga bashobora kuza kwiyongera kuko hari amatsinda yavuye muri Kenya Congo no mu Bugande abatari bagera hano ariko nabo baza kuza bakajyamo bashaka kuza kuzamuka bakajya no mu ijana ubu rero navuga ngo ikintu kigaragara nuko abitabira kumurika bari benshi ndetse n'ima serivisi zirimo ziyongera igereje ni expose ebyiri zishize kurikije amakuru tubona RBC itanga icyorezo gisa nk'icya abantu ntago bakirema ngo bajye mu bitaro ari benshi ubona ko n'imirimo myinshi yagiye ifunguka bituma abantu bongera bakagira icyizere cyo business ikindi nuko abanyamahanga nabo ibihugu byinshi byafunguye imipaka bituma n'abaza kumurika baza byoroshye bashaka kuzana ibicuruzwa byabo kuko mu isi ishize n'ababishaka kuza bagasanga nta ndege ziva iwabo cyangwa se ziva iwabo ziranyura kure ariko ubu navuga ngo n'ingendo zimo zigenda zoroha n'abavanze bakabasha kuza byoroshye kwitabira expo dufite navuga ngo ni wenda nahera ku gice cyerekeranye no kuza kwishyura amatike cyambere kwishyura tike ni ku buryo bw'ikoranabuhanga n'ubundi mu myaka ibiri ishize niko nabanga twakoreshaga cyane cyane umuntu akoresha akanyenyeri 77 akadirishya bakagenda amubwira amabwiriza kwishyura tike rero umuntu unyamagura ishyura amafaranga 500 ushobora no kwigura ikiri no mu rugo kuko noneho ni tekinoloji ukaza unayifitiye ubwo muri telefone ikindi nuko kwinjira ni mu buryo abaza kumurika binjira no saa mbiri aba za mu gitondo hanyuma baza gusura bakazamo saa tatu kugira ngo basange babandi bamaze kwitegura mu migizi barashobora kumurika bakageza saa yine z'ijoro abantu baza kubasura mu minsi ya wikendi guhera kuwa gatanu kujya ku cyumweru baba bageza saa tanu saa sita z'ijoro buriya exposition ikindi irushaho ku isoko ni uko ufite amahirwe yo kuganira na nyiri ibintu ubikora akaba wamugisha inama ukaba wamukumvikana ko mwakorana rero iyo umuntu aje karara birakunda guhera saa tatu kugera mu masaha 8 umuntu ashobora kuza niyo nama tugira abantu baza hano hanyuma kubamurika abo tukabagira inama yo kwitegura kwakira abantu igihe icyo ari cyo cyose ariko by'umwihariko bagashyira abantu mu bamurika abakozi bakoresha basobanukiwe n'ibikorwa ko ari igihe umuntu azana agafata umuntu wenda w'ikiraka w'umunsi umwe ntanamusobanure neza ibikorwa akabwira umuntu ageze akaba ati nabajije ikintu usanga ntanazi ko cyitwa ariko icyo ni ikintu cyo gukosora duhora tubishishikariza kandi twizera ko bagenda babikosora abantu ubundi hari ibyiciro bibiri by'abantu baza kumurika bari nabyo wenda binatuma ibiciro bishobora kuzamuka cyangwa bikamanuka bitewe n'ikintu waje kugura iyo ugize amahirwe cyangwa se ukaba icyo ushaka cyazanywe n'uruganda igiciro kiba kiri hasi ni naho akenshi burya abantu baje hano umuntu ugire mu nama ni ukuvuga ngo wite cyane cyane kuri abandi inganda ziyizihe zo ziragabanura n'ibiciro bikajya hasi hari ikindi cyiciro none wenda cy'abantu wenda baba basanzwe bashaka gutanga serivisi bisanzwe nubwo nabo hari abantu bafasha abizana ashobora kutagabanya cyangwa se yanagabanyagabanya ho gato kuburyo bitagaragara abo bo barahari ariko abenshi turagira n'inama no kuvugana nabo ni inganda ziba zihari bura nk'ibyo bivuze nk'ibyo kunywa hari igihe uruganda rushobora kugabanya ari uruganda rwabizanye ariko iyo ari umuntu urangura ku ruganda akenshi bakoresha igiciro gisanzwe akaba n'igisho no kukizamura ariko abazamura ni bakeya ubu rero icyo nagira abantu uburyo bwiza bwo guhaha we nanongeye kugira inama baza guhaha mbere na mbere wita ku byazanywe n'inganda cyane cyane ku ruganda niyo rutagabanya igiciro ruguhera ku giciro cyo ku ruganda burya kiba kiri hasi y'ibindi biciro ariko inyinshi iyo zinaje ziragabanya zikajya munsi yabyo ubutumwa natanga bwa mbere na mbere ni uko dushishikariza abantu kuza bakaza hakiri kare bagasura bakazana abana hari abaramaze kugira ubwoba kuko abana batakiza muri expo abana bakidagadura cyane ko twanashatse umwanya mugari kugira ngo abana bidagadure neza ikindi nyarwo ngo cyatuma kizamura abana muri expo kuko rero nabivuze hari inganda zizo bwazo zikora ibintu zo mu Rwanda zaje n'iziva hanze ikindi cya kabiri kikaba yuko n'abanyu bavuye hanze bihugu byariyongereye harimo n'ibishyashya byaje bitari byaraje mbere bishobora gutuma uhagera ukabona amahirwe ya business cyangwa se n'uburyo bwo gukorana n'abandi bantu bashyashya nicyo kintu umuntu yavuga ikindi ni uko amasaha none yabaye menshi ntabwo ari nk'umunsi ishize umuntu yajyaga kuza agasanga hafunze ariko ngubu ni expo ko bisanzwe amasaha yose wahagera ugasura dukora muri Rwanda.com tukaba dukora ibyerekeranye na matera cyangwa se n'ibindi bigendanye n'imisego biva muri munsi
umwihariko twabazaniye muri expo y'uyu mwaka ni igabanyirizwa kuri produits zacu zose ku buryo iyo uje utuganije kugura ibicuruzwa byacu aho ubona 10% bya discount ikindi n'abantu udashobora kuza muri expo ashobora kujya kuri social media zacu cyangwa se akajya kuri website yacu akaba yakodaringa naho iyo iryo gabanyirizwa rya 10% ririho uburyo ushobora kuba watumiza matera aho uri hose muri Kigali ikakugeraho nyuma y'amasaha 3 nta kibazo muri uyu mwaka turi kwerekana agashya k'igisheke kasotse mu mwaka ushize mu bihe bya covid ariko ubu nicyo giye cyo gukamamaza no kugaragaza tukakereka abakiriya tukabasobanura ibyiza byako twagiye twitabira za expo umusaruro wavuyemo icyambere dufite icyo twagejeje ku banyarwanda kibafasha kubijyanye n'ibiribwa ibyo kunywa wabaye umwanya mwiza wo kwamamaza ibyo dukora wabaye umwanya wo kwereka abanyarwanda ko abanyarwanda natwe ubwacu dushoboye dushobora kwishakira ibisubizo twifashishije ibikorerwa iwacu made in Rwanda.